Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mama Ebenezer. Karibu dusenge. Hari imbaraga, imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Hari imbaraga, imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu gusa. Hari imbaraga, hari imbaraga, imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Hari imbaraga, imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu gusa. Hari ugukora kw'igitangaza mu maraso, haleluya, ya Yesu. Hari ugukora kw'igitangaza mu maraso ya Yesu gusa. Hari ubushobozi, ubushobozi bw'igitangaza mu maraso ya Yesu. Hari ubushobozi, ubushobozi bw'igitangaza mu maraso ya Yesu gusa. Hari imbaraga, imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Hari imbaraga, imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu gusa. Haleluya! Umwami ashimwe, Umwami yubahwe. Guhamya imbaraga z'amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu. Reka dushime Imana, dushime Kirisito wadupfiriye. Niturangiza twiyuhagize amaraso ya Yesu, niturangiza dushyire uku kwezi n'uyu munsi mu maraso ya Yesu. Haleluya, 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 amen. Yesu, turagushimira. Amaraso yawe tuyashyize hejuru, dushyize hejuru gukora kwawe guciye mu maraso yawe, mu izina rya Yesu. Yesu, turagushimiye. Dusize hejuru amaraso yawe wamenye igiciro cyinshi ku bwacu, tuyashyize hejuru. Ni amaraso meza, ayo maraso turayakunda. Ni amaraso abohora, ni amaraso arimo imbaraga, ni amaraso arimo gukiza, ni amaraso arimo ubushobozi, ni amaraso atunganya, ni amaraso arimbura, arimbura ibitava ku mwuka w'Imana. Ni amaraso twahawe, tubabarirwa iyo tuyiyuhagiye, dukurwaho ibyaha n'imicafu n'imyanda yose. Ndagushimiye, haleluya. Shimwa Papa, shimwa Gitare, kubw'amaraso yawe. Shimwa, shimwa, ndayashimiye. Warakoze kudupfira, warakoze kutwitangira, warakoze kuza muri iyi si, ukemera, ukatwemera uko turi, ukemera ukabambwa, ukamanikwa, amaraso yawe akameneka kubera twebwe. Ndabigushimiye Mwami. Ubuntu watugiriye ubishimirwe, ubishimirwe. Ntabwo byarangiriye aho gusa, uduha n'izina ryawe, uratwiha. Haleluya, haleluya! Nyuma yo kumena amaraso yawe ntiwarekeye, waduhaye n'izina ryawe. Niyo mpamvu tuvuga ngo mu izina rya Yesu bikemera, niyo mpamvu tuvuga ngo mu izina rya Yesu bishoboke bigashoboka, nuko waduhaye izina ryawe, twarihawe. Turagushimira Mwami. Twamamaje intsinzi y'Igorogota, twamamaje ubuntu bw'Igorogota, twamamaje umusaraba, twamamaje amaraso ya Yesu igiciro cyinshi, twamamaje kugirirwa neza n'Imana mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Umwami ashimwe, Umwami yubahwe, Kirisito yamamare. Reka dusome Zaburi 103 umurongo wa 8. Zaburi 103 umurongo wa 8. Aleluya! Uwiteka ni umunyebambe, ni umunyembabazi, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Haleluya, haleluya! Uwiteka ni umunyebambe, ni umunyembabazi, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Ngira ijambo twinjiriyemo muri uku kwezi kwa karindwi, ngira ijambo tuzindukanye kuri iyi tariki itangira ukwezi, ngira ijambo. Haleluya! Reka dusenge. Haleluya! Amaraso ya Yesu tuyiyuhagize, niturangiza tubwire Imana ngo: "Mana we munyembabazi, we munyebambe." Haleluya! Ati: "Kubw'imbabazi zawe, Mana, biracyashoboka." Reka tubanze twihane. Hareruya! Yesu, ndasenze, ibyaha byacu bisibangana imbere yawe. Tubabarire, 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 Mwami. Iminwa yacu ibabarirwe, maso yacu ababarirwe, imikorere yacu ibabarirwe, amaboko yacu ababarirwe, ibirenge byacu bibabarirwe, buri rugingo rwacu rubabarirwe, umwuka wacu. Mwami, sukamo imbabazi zawe. We munyebambe, we munyembabazi, tubabarire. Duteze ibiganza ngo tubabarirwe, Mwami. Kubw'amaraso ya Yesu tubabarirwe, kubw'amaraso ya Yesu tuba amahoro, kubw'amaraso ya Yesu uturebe neza, kubw'amaraso ya Yesu utwishimire. Buri cyaha cyose cyatwanduzaga kiveho kubw'amaraso yawe Yesu, kubw'amaraso yawe Yesu, kubw'amaraso yawe Yesu. Yesu, Yesu nyir'ubuntu, nyir'ububasha, yo haleluya, haleluya! Icyubahiro kibe cyawe, Mwami. Turasenze, Papa, uku kwezi uduhaye, Mwami, uku kwezi utugejejemo, we munyebambe, ibambe ryawe rizomatane natwe, ibambe ryawe ridukorere kuri buri tariki, kuva ku itariki ya 1 kugera ku itariki ya 31 by'uku kwezi. Ibambe ryawe rizatuvugire, imbabazi zawe zizomatane natwe. Imbabazi zawe nzifatanyije n'amazina yanjye, imbabazi zawe nzifatanije n'umwuka wanjye, imbabazi zawe nzifatanije n'ibirenge byanjye, imbabazi zawe zifatane na buri tariki, imbabazi zawe n'ibambe bifatane na buri saha y'umunsi muri uku kwezi. Ibambe ryawe mu masaha ya nijoro rizakore, ibambe ryawe mu masaha ya kumanywa rizakore, ibambe ryawe kuri buri munota rizakore, imbabazi zawe kuri buri munota zizakore, bizakore, Mwami. Haleluya! Imbabazi n'ibambe bizakore nsinziriye, imbabazi n'ibambe bizakore, ubuntu bwawe, mu izina rya Yesu. We munyebambe, utinda kurakara, ufite kugira neza kwinshi, Mwami, uku kwezi, Mwami, haleluya, undebe neza uku kwezi, Mwami, wowe utinda kurakara. Oh, haleluya, haleluya! Umpe kugenda nkiranuka, umpe kugenda nca bugufi, umpe kurushaho kukumenya, umpe kugusobanukirwa, mu izina rya Yesu. Urakoze, Mwami, urakoze, Gitare. Yesu, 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 Yesu! Reka kugira neza kwawe gufatane n'umunsi n'iminsi yose y'uku kwezi, kugira neza kwawe bifatane na buri saha yose muri uku kwezi, Mwami, kuva ku itariki ya 1, ku ya 2, ku ya 3, ku ya 4, ku ya 5, ku ya 6. Imbabazi zawe no kugira neza kwawe bifatane, Mwami, na buri tariki, iya 7, iya 8, iya 9, iya 10, iya 11, iya 12, iya 13, iya 14, iya 15. Mwami mwiza, imbabazi zawe n'ibambe byomatane na buri munsi, Mwami, iya 16, iya 17, iya 18, iya 15, Mwami, iya 19, iya 20, 21, 22. Data wa twese mwiza, Yesu, Yesu, ibitava ku mwuka w'Imana biveho mu izina rya Yesu, ahubwo ncometseho imbabazi n'ubuntu, imbabazi n'ubuntu bwawe, Mwami, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu, mu buntu bwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Shimwa Yesu, shimwa Mwami, shimwa Kristo. Icyubahiro kibe cyawe, icyubahiro kibe cyawe, Mwami w'abantu, icyubahiro kibe cyawe, Gitare cyanjye, icyubahiro kibe cyawe, Jehova, icyubahiro kibe cyawe, Adonayi, icyubahiro kibe cyawe, Mukiza, kuri buri tariki, Mwami. Haleluya, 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 haleluya! Mwami Yesu, Mwami Yesu. Kuri buri tariki, itariki ya 24, 25, 26, ya 27, ya 28, ya 29, ya 30, ya 31, imbabazi zawe Mwami n'ibambe ryawe bifatane mu izina rya Yesu. Na buri tariki, wowe utinda kurakara, utugirire neza, utugirire neza, utugirire neza muri uku kwezi. Ineza yawe itubeho nk'ikamba, ineza yawe yomatane natwe, ineza yawe idukorere, ineza yawe itubeho. Abantu batugirire neza mu izina rya Yesu. Abatugiriraga nabi muri uku kwezi bakurweho n'ineza yawe. Abashakaga gukora ibibi, Mwami Yesu, by'inabi bimirwe bunguri n'iyi neza wamanuye mu izina rya Yesu. Kandi kugira neza kwawe ni kwinshi, Mwami Yesu. Iby'abagizi ba nabi ndabisibye, mbikujeho imbabazi z'Imana. Byose Satani n'abadayimoni barahagurukiye gukora kuri buri tariki bisibangane, ahubwo tuba amahoro, tugende twemye mu izina rya Yesu. Ahubwo ineza y'Imana uyidusukeho, uyidusukeho mu biganza byacu, uyidusukeho ku mitwe yacu, uyidusukeho idukorere, uyidusukeho tuyibone, uyidusukeho tuyibemo, uyidusukeho tuyigendane. Ineza yawe Mwami itugeze hafi na kure. Ineza yawe Mwami iburane n'ibyatuburanyaga. Ineza yawe Mwami ifate mpiri imigambi y'incakura n'incakurakazi, indyarya n'indyaryakazi. Yesu, imigambi yawe ni myiza kuri twe, usukemo ineza yawe Mwami. Haleluya! Urakoze Yesu, ndagushimiye. Icyubahiro n'ikuzo bibe byawe. Uri Adonayi mwiza, tuguhaye icyubahiro. Wowe ukinguye umunsi, ugakingura n'ukwezi, ni ubuntu bukomeye, ni ineza yawe. Ni wowe utanga double, mu neza yawe duhe double. Haleluya! Turabyakiriye, turabyakiriye Mwami, ku mazina yacu, mu buzima bwacu, mu bacu Mwami, mu ngo zacu, mu bana bacu. Turasenze ngo uzabagirire neza, uzatindane n'ibyacu n'abacu, uzaduhagarareho. Iyi neza yawe izarinda abana bacu, izabarinde abatangiye vacances, izabarinde abari mu rugo, izabarinde bagikomeje kwiga. Ineza yawe izabarinde, imbabazi zawe zibagote, zibashyire mu kazitiro k'uburinzi mu izina rya Yesu. Haleluya! Urakoze Papa, shimwa, himbazwa, ni wowe Mwami none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Umunsi mwiza, shalom. Niba ari ubwa mbere, ntibagire gukora subscribe kandi sharing, uhereze n'abandi. Mugire abo mubyukije, mugire abo mubyukije bisengere, bige gusenga. Imana ihabwe icyubahiro. Shalom.